Twongeye kubaha ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Greenroots TV. Kuri uyu munsi rero tugiye kubagezaho inkuru ya Joseline uzwi nka Jojo muri sinema. Mu bisanzwe amazina ye ni Joseline Niyonsenga, ariko yamamaye nka Jojo muri sinema nyarwanda, ari naryo akoresha mu muziki, aho aririmba muri Orchestre Impala amazemo imyaka 10. Ninkubwira amazina ye gusa biragorana ko wumva uwo ari we, ariko ninkubwira ko usanzwe umubona muri filime Umuturanyi, My Heart, Big Mind, Ibanga, My Daughter n'izindi nyinshi zirimo Impeta ye bwite, biroroha ko utangira kumenya uwo mvuga. Wenda ntusanzwe ukurikira ibya sinema, ni nayo mpamvu biri kukugora kumenya uwo ndi kukubwira, gusa biroroshye ko wamumenya ubaye ukurikirana umuziki benshi bita igisope, kuko abazi Orchestre Impala bo bazi uyu mugore w'inzobe unashinguye, ariko nanone ufite ijwi rikundwa na benshi. Uyu mubyeyi w'abana 2 unamaranye n'umugabo hafi imyaka 7 aherutse gushyira hanze igice cya 2 cya filimi yise Impeta, atambutsa kuri chaîne ya YouTube yise Jojo Films. Uretse ibya sinema rero, uyu mugore amaze imyaka igera ku 10 muri Orchestre Impala yinjiyemo muri 2013 ubwo bongeraga kuyibyutsa. Uyu Jojo kandi igihe byamusabye gusezera korali ngo yihebere Orchestre Impala. Ubwo yari umwana muto muri 2013, Jojo yari umubyinnyi w'imbyino gakondo. Ubwo Orchestre Impala zuburaga umutwe muri uwo mwaka, zashatse ababyinnyi bakwifatanya nabo, birangira nawe bamutoranyije. Nguko Jojo yatangiye ari umubyinnyi muri Orchestre Impala, biza kurangira aninjiye mu byo kuririmba ahagana muri 2019-2020. Ati kera nabyinaga mu matorero atandukanye, Orchestre Impala zigarutse zishaka ababyinnyi baza kuntoranya, ntangira ndi imparage babyinira. Jojo wari umurokore aririmba muri korali, yari yaranze kwerekana ko afite impano yo kuririmba, kuko yabonaga ibyo Orchestre Impala baririmba bitajyana n'imyemerere ye. Umunsi umwe ubwo bari mu myitozo, nibwo Jojo yaje kwivamo agaragaza ko afite impano mu byo kuririmba, ndetse birangira bamwiyambaje ngo abafashe kuririmba cyangwa se mu ndirimbo zari zikeneye ijwi rye. Ati ntabwo bari bazi ko nzi kuririmba, nanjye ariko iyo myaka nangaga kuririmba kuko nari umurokore usenga cyane n'aba muri korali. Mbaho imyaka myinshi nifashe, nyuma nza kubona byaba akazi kandi ntacyo byaba bitwaye ndamutse mbikoze. Hari indirimbo yitwa Ihogoza iririmbirwa hejuru, barayikoze umubyeyi turirimbana biramunanira, ndababwira nyamara nagerageza ngo kuko naririmbye. Nyuma yo gutangira kuririmba muri Orchestre Impala, Jojo avuga ko yahise ahagarika kuririmba muri korali kuko yabonaga atabivanga. Ku rundi ruhande kandi, Jojo ahamya ko aba yumva afite inzozi z'uko mu myaka y'imbere azongera kujya muri korali, cyane ko yifuza gusazira mu kuririmbira Imana. Mu rugendo rwe rero buriya Covid-19 niyo yamwinjije muri sinema. Jojo aganira n'igihe yabwiye ko mu gihe isi yose yari yugarijwe na Covid-19 aribwo yabonye ko afite impano yo gukina sinema, ahita asaba Clapton Kibonke biganye ko yamuha umwanya muri filime ye Umuturanyi. Nyuma yo kwigaragaza muri filime Umuturanyi, Jojo yaje kubengukwa na Killaman wamukinishije mu yitwa My Heart na Big Mind. Nyuma aza kwinjira mu Ibanga ya Nyambo ndetse na My Daughter ya Miki. Muri filime nshya uyu mugore ari gukina harimo iyitwa Shyaka, Impeta, akaba ari filime ye bwite, n'Inzira y'Umusaraba ya Apollinaire. Ngayo nguko amakuru ngira ngo benshi mutari muzi ya Joseline Niyonsenga, mwagiye mumenya nka Jojo muri filime zigiye zitandukanye nk'uko twagiye tuzibabwira.
ndagushishikariza gukora subscribe wowe utarakora subscribe, ndetse ukande like, share ndetse na comment, ni iby'agaciro kuri twebwe. Ciao.